Niho natangiye kujya ntangira gucuranga gitari, ndumva nko muri 90 na hafi, guhera muri 96 kuzamuka. Niho watangiye gucuranga. Ufite umuryango, ndavuga umugore n'abana? Oya, uretse ko mbiteganya, ubu ndabiteganya kubikora mu minsi iri imbere. Aho wumva mbana ni na murumuna wanjye, ndikodeshereza. Urikodeshereza, ariko ubukode urabubona, amafaranga yo kwishyura inzu n'ibindi? Ubukode, hari ikiganiro nigeze gukora kuri televiziyo, icyo cyahoze ari Royal TV. Hari abaterankunga bagerageje kunyishyurira. Baranyishyuriye, ubu ngubu nta kibazo cyo kwishyura ngira. Wanyibutsa amazina? Nibagiwe amazina. Amazina ni Twagenimana Fabien. Hagenimana Fabian. Ariko ubundi ufite imyaka ingahe? Mfite imyaka 39 y'amavuko. 39 y'amavuko, kandi uracyari umusore. Utuye he? Dutuye hano i Gikondo, aho bita Kimisange hano. Kimisange. Ni ukuvuga ngo ubwo ni kavukire yawe muri rusange? Oya, ngiye kavukire ni mu ntara y'Amajyepfo, ari i Butare niho. I Butare. Muzehe, ko mbona gitari yawe kabisa ivuga cyane, muzehe, iyi gitari niyo wiguriye cyangwa? Bo, iyi gitari nayihawe n'umuterankunga, ariko nkaba mfite n'indi gitari iri mu bwoko bwa acoustic. Acoustic. Iyo niyo niguriye. Muzehe, ni ibintu bitangaje kubona udafite ubumuga bwo kutabona ariko ukarusha abantu benshi gitari. Ese muzehe, ubu ubyumva ute? Ubu umenya aho ugomba gukora cyangwa se biri mu maraso yawe? Ni mu maraso n'Imana, ariko nyine naranabyize. Waranabyize. Urumva ni ibintu nize, ariko nyine nanjye naranabyize, ariko nanjye birantangaza nyine cyane iyo wa mugani nk'umuntu utabona iyo afata ikintu nk'iki ngiki, kandi hari nk'abantu ubona wenda bareba bamwe binabananira. Ariko ikindi kintu navuga ni uko jyewe ni iyi mpano, nubwo Imana yayimpaye, mbasha no kuyihana bagenzi banjye, yaba ari abandi batabona cyangwa se yaba ari n'ababona. Ni ukuvuga ngo iyo umuntu ashaka kwiga gitari, umwigisha umuziki cyangwa se gucuranga, atanga amafaranga angahe? Ni ku buntu cyangwa? Hari abo mfasha nko ku buntu, ariko nk'iyo ari hari n'abo nigishiriza nk'amafaranga. Tuvuge wenda mu minsi iba ari iminsi 8 ku kwezi. Iminsi 8? Iminsi 8 tubara nyine iminsi 8. 8 mu kwezi, bampa amafaranga 30,000. 30, ukabigisha umuziki. None wowe uwo ucurangiye umuntu aguha angahe? Ubusanzwe nyine muri ibi bisanzwe, hari abo ncuranga bakampa indirimbo desa, hari n'abo bampa 100. Ariko nko mu mabare ncurangiramo, hari aho ngenda nkacuranga nko mu minsi 2 bakaba bampa nk'ibihumbi nka 25 cyangwa se 30. 30. Ariko muzehe, ko ngusanze aha, wahageze ute kandi ufite ubumuga bwo kutabona? Wahageze ute? Ni uwakuzanye cyangwa? Mba ndi kumwe n'umuntu nyine ugenda unyobora. Ugenda ukuyobora. Okay, none se muzehe, njyewe ubu hari ibintu ntari gusobanukirwa n'izi volume, uba uzi kuzongeza? Mba nzi kuzongeza byose. Byose uba ubibona? Eh. Okay, wakongera ukansuraho nk'akaririmbo wumva kakuri mu mutwe, kaza hafi, ugacuranga nkumva. Nafate iyo kibe. Mufatire iyo kibe, mufatire iyo kibe, mufatire. Zamuka. Kubaho burya ni byiza, iyaba hahoraga umunezero. Hari byinshi bidutera guhangayika, gusa tujye twihangana. Yagira ikibazo cy'ubuzima bw'ejo, agira ubwoba mu mutima wanjye, ngahora nifuza gukora ibyiza gusa, ibibi bikanzitira. Gerageza. Gerageza gutumbira mu ijuru, uvugane n'iyandemye. Ako kanya umwanzi akamvangira, akanyereka ibinzibiranya umutima. Ndasaba uwunkunda wese kusamira uwo mubisha ankure amaboko. Ndashaka kumva uwampfiriye ku giti, musabire ntazasigara. Icyo mbuze ni kimwe, mbuze amahoro, burya si njye njyenyine. Igihe gisigaye ni gitoya, ibyo hanze aha birabyerekana. Ndasaba uwunkunda wese gusamira uwo mubisha ankure amaboko. Ndashaka kuba uwampfiriye ku giti, musabire ntazasigara, musabire ntazasigara. Muzehe urakoze cyane, urakoze cyane. Ariko muzehe, nk'izo ndirimbo wowe warazize cyangwa uzi nk'umuhanzi waziririmbye? Ko numva uririmbye indirimbo karahanyuze. Mba narazize nyine. Unazumva kuri radiyo kabisa. Urakoze cyane muzehe, murakoze cyane.